Bakristo bene data tugiye kuganira amagambo y'Imana nge ugiye kubaganiriza amagambo amazina nibihoye cya Rufonsi umukozi w'Imana Imana eduhana umugisha tugiye kuganira amagambo y'Imana avuga ngo ku mana mu ijuru ufiteyo uwuhe mwanya haleluya mu migani ibice 14 umurongo wa 29 tugomeje kumanuka harafuga ngo utihutira kurakara abafite ubwenge bwinshi ariko ihutira kurakara akuza ubupfu umutima utuje ni wo bugingo bw'umubiri ariko ishyari ni nk'ikimungu kiri mu magufwa urenganya umukene abatuki yamuremye ariko ubabarira umutindi aba ayubashye umunyabyaha anyitswa n'ibibi bye akora ariko umukiranutsi afite ubuhungiro ndetse no mu rupfu rwe ubwenge buba mu mutima wijijutse ariko ibiri mu mutima w'umupfapfa biramenyekana gukiranuka gushyira ubwoko hejuru ariko ibyaha bikoze isoni amoko yose ineza y'umwami ayigirira umugaragu ukora ubwenge ariko umujinya we awugirira ukora ibiteye isoni Imana iduhana umugisha Bakristo bene data hano ku mana mu ijuru umuntu afiteyo umwanya umeze uti umuntu aravuga ati ndasenga kandi nkorera Imana ariko habwo imirimo akora ibihamya haleluya umuntu wese ufite ubwenge akamenya ko yamaze kwakira umwami Yesu n'umukiza amenya n'uburyo ki abana n'abantu ari kumwe nabo Imana iduhana umugisha kunda mwene so ko Imana ari urukundo kandi yaturemye mu ishusho yayo gutugirira urwango mugenzi wawe umutima wawe kumvurenda kugusimbuka ishyari n'amatiku bikakuzura haleluya Imana iduhana umugisha Imana idushakaho ko umutima ugambirira ikibi tuwuta tukawushingura muri gihenomu twarangiza tukaba abana b'Imana koko nyakuri nitwiyoberanye kuko hano ijambo ry'Imana riravuga ngo umutima utuje ni wo bugingo bw'umubiri ariko ishyari ni nk'ikimungu kiri mu magufwa haleluya Imana ikomeza ivuga ngo ineza y'umwami ayigirira umugaragu ukora ubwenge ngo umwami Imana ireba n'umutima w'imbabazi umutima w'ineza umuntu nawe ugambirira ikiza umuntu uhora mu ishyari n'amatiku kandi avuga ko akorera Imana ntabwo Imana imwemera n'umunota umwe haleluya ntabwo Imana imwemera n'umunota umwe kuko hasi ijambo rivuga ngo ariko umujinya we awugirira ukora ibiteye isoni haleluya ni ukuvuga ngo umuntu ukora ibiteye isoni aho kugira ngo Imana imwemera ahubwo imugirira umujinya imugirira umujinya ku mana mu ijuru ufite yuhe mwanya haleluya se ku mana mu ijuru iyo utekereje ukitekerezaho neza ugatekereza igihe cyose n'imbaraga wafashe ukora umurimo w'Imana ariko kamere yawe ukayangira kwipfa ngo wongere uje ugire imbuto koko zigaragara ko wahindutse imbundi muntu mushyashya wahinduye umwami wakoreraga haleluya wihita utekereza gute ukibwira ngo mu mwijuru ku mana fiteyo uwuhe mugabane ku mana mwijuru fiteyo irihe zina Imana irashaka ko twera tukamaramaza kandi tukafata umwanzuro ntakuka yuko tugomba gukunda Imana tukayikorera ndetse n'imirimo yacu yose
ikaba iyo kubihamya. Haleluya. Ku Mana mu ijuru ugomba kuba ufite umugabane, ariko uwo mugabane ntago uzaba yo gutyo gusa. Urasabwa wowe ubwawe kuba ufite uruhare rwawe, ndetse ukaba hari uburyo ki ubuhamya bwawe abamarayika babutanga. Urajya hiherereye ugacura agaco k'ibintu bibi, ukagira ngo nta muntu kureba. Mana yacu aburana na hato wayihengeka, jya umenya yuko icyo kibi uri kugambirira. Umunsi Imana izaramuka ikigaruye imbere yawe, uzakorwa n'isoni. Muri Timoteyo igice cya mbere umurongo wa mbere haravuga ngo, igice cya mbere umurongo wa cumi na kabiri haravuga ngo, ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wambashishije yuko yategekesheje ko nduwo kwizerwa akangabira umurimo we. Nubwo nabanje kuba umutukanyi n'umurenganya umunyarugomo, ariko narababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera. Haleluya. Hari uburyo ki ugomba kwiyambura ingohi z'ibyakuranze mu gihe cyahise. Imana yamaze kubona kumara amajuru ufashe umwanzuro wo kureka ibyakwanduzaga mu gihe cyahise, irangije kugabira umurimo, igushyira mu butumwa bwiza mu buryo bw'indirimbo ndetse no mu buryo bw'ijambo ry'Imana. Irangije kohereza amahanga ngo ugende wamamaza ubwo butumwa, ariko urarobanura bo kububwirwa. Uravuga ngo barebe ibyo bavuga, ngo barebe ibyo uvuga, ntibite ku byo ukora. Imana irakugirira nabi. Ntago Imana izigera ikwihanganira, kuko ibyo uvuga bihabanye cyane n'ibyo ukora. Ishari n'amatiku, intonganya n'ubugome, ubugambanyi ndetse n'ubundi bugome, ugomba kubyiyambura ukabisiga mu bihe byakuranze bya kera, kugira ngo ku Mana mu ijuru ugumye kugirayo umwanya mwiza. Haleluya. Imana ni urukundo, kandi Imana irakiranuka. Buriya ikintu umwana w'umuntu agomba kuzirikana nuko Imana irema umuntu yabitekerejeho neza, nicyo gituma ishyiraho umuntu, ikamushyiraho itangiriro, ikamushyiraho n'iherezo. Wowe urarushywa n'iki wumva yuko hari ibyo ugomba kugira ku ruhare ku buzima bw'umuntu? Nta na kimwe cyarogoye mu mugambi w'Imana, kuko mu gushaka kw'Imana niko gusohora. Wowe uzahagurukana imbaraga nyinshi cyane, uzahagurukana urugomo rukabije, uzahagurukana izindi ngufu, utakaze indangagaciro za Gikristo zakurangaga, ariko ntihahandi urarushya n'ubusa, kuko icyo Imana ishaka ku muntu nicyo kizamusohoraho kurusha icyo wowe umugambiriraho. Imana iduhana umugisha. Imana ntibivuze ngo baho, ugomba kubaho nta kirogo yayindi zitambika. Imana ntibivuze ngo ntukibayeho, ubwo byarangiye nta kindi kintu kizakorwa ngo ubeho, ndetse naho hatangwa ifeza zitabarika. Ariko kuko Imana yamaze kuvuga ngo ubuzima bwawe bugize iherezo, koko nuko ntabwo uzigera ukomeza kubaho, kubera yuko Imana mu kugambira kwayo yagushyizeho iherezo. Mu Kristo mwene Data, urarushywa n'iki ugambirira guhagarika umugisha wa mwene so? Haleluya. Mu Kristo mwene Data, urarushywa n'iki ugambirira yuko mwene so ataiva kuri ino ntera ngo agere ku yindi, ugambirira yuko atagomba ngo kurenze ejo? Imana iduhana umugisha. Imana iba ikora mu butware bwayo, ikora mu bubasha bwayo, kandi arirahivuga yuko itazemera ko izina ryayo ritukwa. Iravuga ngo icyubahiro cyanjye ntago nzagihundi. Nicyo gituma
uko yahozeho kera n'uyu munsi ari kwikiri ntago igisaza ngo yitwaze akabando wowe ujya wiherera ukishwa yuko ahantu uri wenyine aricyo gituma wagambirira ikibi ndetse ukazarinda urangiza ari kugishyira mu bikorwa ntago ariko bimeze kuko Imana yacira kureba ndetse irakwitegereza cyane izakugabaho ibitero birenga ingabo nyinshi cyane maze nirangiza icyo kibi wagambiriraga nikiramuka kikwikubiseho nawe ukabona kugira neza kw'Imana uzahita umenya yuko ari igihano cya bya bindi wagiye ukora ndetse ari n'ingaruka uri cyo kugenda uhura nazo Imana irakwifuzaho ubufasha wo kugira ngo uyifashe kwamamaza ubutumwa bwiza haleluya Imana irakwifuzaho kugira ngo ikunyuzemo ibyayo bigere kuba yabigeneye Imana iduhana umugisha Uko umuririmbyi w'umuhanga yaravuze ngo uyu mubiri nambaye ntago ari wowe uzambara ngezeho ngo ahubwo nzambikwa ubwiza bw'Imana ngo uko izasa nanjye niko nzasa Imana iduhana umugisha haleluya hey Imana ni nziza Hano mu Filipi igice cya mbere umurongo wa gatatu aravuga ngo icyo nzi neza rwose ntashidikanya haleluya Nuko yatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. Haleluya. Imana yatangije umurimo mwiza hagati muri mwe. Ntabwo igicike intege ntigidohoka. Izakomeza ukore kugeza iwurangije. Niki gituma ushuha ukumva yuko ari wowe ibintu byose byegamiyeho oya sibyo Imana niyo nyiri umurimo kandi ni nayo igomba kuwukora ikawurangiza izakugira umuyoboro kugeza ngo ukugezemo uwo murimo ariko wihita wumva ko ari wowe ibintu byose byubakiyeho ahubwo umva yuko ijambo ry'Imana icyo rishaka kuri wowe nuko wicisha bugufi ugakora ibyo gukiranuka hanyuma Imana ikakwemera haleluya ineza y'Imana igaragare muri twebwe wa Kristo bene data ineza y'Imana umutima w'ubugwaneza umutima wo kudahora umutima wo kutagwa nabi umutima wo kutagambirira ikibi umutima wo kutifuriza bene data iherezo ribi mu izina rya Yesu Imana itugirire neza mureke tubashe kugira umutima muzima umutima Imana irekabona ni umutima wo kwishimira Imana iduhana umugisha Bakristo bene data icyo nakwifuriza nuko wahora ugambirira kugirira neza buri umwe wese kugira ngo nawe icyo cyiza wifuriza bagenzi bawe Imana nimara kubona mwiyo shusho izakwifuriza ibyiza ibihe n'ibihe maze ugende utuze utunganirwe maze uhirwe mu byo ukora byose kubera ko Imana ibona ari wo murongo w'ubuzima wahisemo Imana iduhana umugisha ku mana mu ijuru ufiteyo umwanya uwuhe haleluya aho ntago ugaragara muri sosiyete yuko Imana ikunda ndetse ugashaka no kuyikorera ariko waba uri ahantu ha wenyine ukagambirira ikibi ku mangwa ndetse na nijoro haleluya aho ntago uvuga uti njyewe ndi umukristu ndetse nemera Imana nayo ikanyemera ku bw'imirimo yanjye ariko wiyoberanya muri bene so kandi nyamara iyo uramutse ugambi utekereje n'umutima wawe wumva ufite guhora kutari kwa kuva mu mutima haleluya aho ntago ujya wumva mu mutima wawe Imana umutima urimo kugucira urubanza yuko utajya wemera kuvuga iby'ukuri ahubwo ukabeshya ku manywa ndetse na nijoro ukavuga ibinyoma kugira ngo ureko warengera uyu munsi ngo ureko wageze ejo ngaho gupfa none nzapfejo Imana itugirire neza Imana ko yatangije umurimo kandi kandi nayo izawusohoza Imana ko itanga kubaho ko nta muntu uhesha kubaho wakoresheje ukuri kandi ukanga ikinyoma kuko abakunda ikibi Imana irabahunga ariko abakunda icyiza Imana ibifuza ibihe bingahe ibihe byose
umuntu ukora ikintu cyiza ngo Imana iramwemera. Shamba ry'Imana iravuga ngo abantu bose ubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka abo ngabo Imana igira ite irabemera. Bakristo bene data, kugira ngo ku Mana mu ijuru tugire umwanya ushimwa kandi umwanya mwiza, reka dushake uru twakore ibyo gukiranuka maze tuyubahe, ubundi Imana ihere ko itwemere, Imana iduhane umugisha. Haleluya. Imana rero ni nziza, karimana n'urukundo. Imana izabaho kandi yahozeho, nicyo gituma dukwiye kumva dufite inzara n'inyota yo kuyikunda ndetse no kuyikorera, kugira ngo tubashe kugira ibyo twakora ndetse tukabikora ibihe bingahe, ibihe byose Imana iduhane umugisha. Ijambo ry'Imana yavuga ngo ukomeje kwizera kandi ufite umutima uticira urubanza. Uwo mutima bamwe barawuretse, bahinduka nk'inkuge imenetse kubyo kwizera. Muri abo nihumenayo na Alexandere, abo nahaye Satani kugira ngo babyigireho kudatuka Imana. Haleluya, haleluya. Alexandere nahumenayo, haleluya. Abo ni wowe, abo ni njyewe. Imana yagiye guha ingero nyinshi cyane kugira ngo ubone yuko igukunda kandi urukundo ruhebuje, ariko ntacyo bikubwiye. Mwene so muraba mwari muri kumwe, ukabona aratabarutse yitabye Imana ndetse imva ye ikameraho ibyatsi, ariko wowe ntacyo bikubwiye, ntabwo uri kubona urukundo rw'Imana igufitiye. Uraba uri kumwe na mugenzi wawe, ejo ibyaha bikamuhama akajya muri gereza agafungwa, ndetse ukabona hezeyo imyaka 25 utakimuheruka, waramwibagiwe, ariko ibyo ntacyo bikubwiye. Haleluya. Urakora bigakunda ndetse ukabona uteye imbere, ariko bene so bandi bakoze bikanga, warangiza ukumva ko ari imbaraga washyizemo mu gukora, ahubwo nuba nisoma Imana yashyizemo ngo ikwereke yuko ariyo yaguhesheje umugisha, ariko ibyo ntacyo bikubwiye. Icyo wumva kijya mbere ni ukwirata, ni ukwivuga ibigwi, ni ukwerekana ko uri umuntu w'igihangange, ariko ibyo ngibyo ntabwo Imana ibishima, nta nubwo ibiha akanya na gatoya, kuko ikubonamo umwirasi. Haleluya. Abafite icyo twirata, twirate umwami Yesu, tureke kwivuga ibigwi, Imana iduhane umugisha. Imana iravuga ngo nkunda bankunda, kandi abashakana umwete nibo baza mbona. Haleluya. Rero nimureke tugende uko Imana ishaka, kandi dukore ibyo Imana yishimira, kugira ngo natwe tubashe kuzaragwa ubwami bw'ijuru. Pawulo yaravuze ngo ngambira gukora ibyiza ariko ibibi bikantanga imbere. Nawe niko bikugendekera muri no si tubamo buri munsi. Nawe ugambira gukora ibyiza ariko ibibi bikagutanga imbere. Ariko se noneho niba nawe ugambira gukora ibibi, ubwibaze niba ugambira gukora ibibi byikiyongera ku bindi bibi byakwitanze imbere. Imana izakugirira, ntabwo uzigera ubona ineza y'Imana, ntabwo impuhwe y'Imana igirira abayizera ntabwo izigera ikugeraho, kuko Imana ikwanga urunuka. Imana iduhane umugisha. Mureke dukunde bene data, mureke tubabwirize ubutumwa bwiza, abakizwa bakizwe, mureke tuberere imbuto abasha kudusoroma imbuto bakabasha kugarukira umwami Yesu n'umukiza, kuko nta n'icyo tubuza ngo agendere ku mirimo yacu, babashe kuyisoma iyo mirimo, izo mbuto bazibone. Mureke tugende uko Imana ishaka, two kugenda uko twe twifuza. Abakristo bene data, twiyambure ubushwambagara, ibyanduje ingendo zacu, ibyanduje ingeso zacu, byose tubitere umupira, maze tugarukire umwami Yesu, kuko ari we byose ubigena. Imana iduhane umugisha. Haleluya. Kristo bene data, cyo nakwifuriza nuko wagambirira icyiza ku manywa ndetse na nijoro.
mu mutima wawe akagaragaramo na rubanza hagucira wasinze rugasinze tatsi byiza nta kwikangura ngo ushikagurike wumve umutima uguhamiriza ibibi na ugambirira. Haleluya. Mureke tubitabaza ari muri kira bagenzi bacu tubi byapa byiza biyobora abantu kugana ku mwami Yesu. Bihwanye nibyo tuvuga bihwane nibyo dukora Imana duhana umugisha. Ukwira abari nyuma yavuga ngo uwicisha inkota n'abazicishwa indi wigambirira kugira nabi ngo urahindukira unabishyire no mu bikorwa kuko icyo gikorwa ukoze kiri kigayitse nawe ejo kizakugirirwaho kandi uzababara koko. Mani duhana umugisha. Rero bakristo bene data, icyo nakwifuriza buri umwe wese muri twebwe nuko yakunda gukiranuka akanga ingeso mbi akumva muri we afite inyota yo kugira benshi cyane bazirata yuko bamenye umwami Yesu Kristo bagendeye ku byo bamusoromyeho cyangwa ku butumwa babwirije. Imana duhana umugisha. Kandi icyo nkwifuriza nanjye nkifuriza ni icyo ngicyo. Imana duhana umugisha. Ngewe mwari kumwe nawe na mazina nibihoye Charufonsi umukozi w'Imana. Imana iduhana umugisha kandi duhe gukomera mu byo kwizera. Imana iduhana umugisha.